ziti ngwino unsange mutima nakuba ziti ngwino unsange mutima cyane nakuba nuko iyamagara imbabazi ziwe ntadirisho zirambo ziti ngwino unsange Andi mwanandizi mwisashije iravuga ngo kuva ntamenya umukiza niwo mwanzuro mwiza cyane afasha mu buzima bwanjye. As I trust and believe His word, the wiser, the closer I draw to Him. Unari umukiranutsi nari muri tomoni maze kumenya ariko sinari nari umukiranutsi. Hallelujah. I've seen break every kind of protocol, searching for a soul like mine. I've seen them break every kind of wall, searching for my heart. Now there's no doubt you will do the rest, because you keep them away from the presentation. Hallelujah.
dushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Abacunguwe n'Uwiteka bavuge batyo, abo yacunguye akabakura mu kuboko k'umwanzi, akabatarura akabakura mu gihugu aho izuba rirasira n'aho rirengera. inshuti n'abavandimwe twese b'umukozi w'Imana Israel Mbonyi, dufatanye gukomera amashyi Imana yamuhamagaye. Dufatanye, haleluya, dufatanye guhimbaza Imana yamuhamagaye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Yohana yari itabaza ryaka kandi rimurika. Muri Yohana 5:35 haravuga ngo Yohana yari itabaza ryaka kandi rimurika. Turashimira Imana ku bwawe, turashimira Imana ku bwa ministere yawe, turashimira Imana ku bw'umurimo Imana yaduhabaye ikaduhamagara. Uyu mwanya hano twituri mumbabarire, dufatanye abakunzi be bose, nanjye ndi umukunzi, dufatanye twese twaje gushigikira, twaje guhagarara nawe. Let's celebrate him. You can do better than that. Wabikora neza kurushaho. Nanone nagira ngo mbwire abavandimwe mwese duteraniye hano, Noheli nziza. Noheli nziza, icyo nkundira umuziki n'abantu batarebana, kuko umuziki barawubyina tu. Mushobora kuba mwicaranye mutarebana, ariko umuziki waza ukawukata. Ntabwo bikunda ko wapinga mugenzi wawe hari umuziki. Ndakwinginze niba uri hano usuhuza umunini uri ibumoso uti kuko umuziki uraha turagendana tu. Noheli nziza, mfite iminota mikeya kuko twaje kubyina, twaje guhimbaza Imana, twaje guselebra Christmas. Rero mwakoze cyane kuri privilege, nta kindi cyatuma mbasha guhagarara hano, nta n'ikindi cyahuje n'umukozi w'Imana uretse Yesu Kristo mwami wacu waduhuje, waducunguye, wadupfiriye. Haleluya, turashimira Imana ko uyu munsi sibwo yavutse, nta n'ubwo iyi tariki rwose rero yavukiyeho, ariko ikintu cyose tuhamanye kuko yavutse, kandi uyu munsi ukaba uri muri kalenda kugira ngo tuwuhimbarizemo Imana hamwe, dufatanye guhimbaza Imana. Kuko ari Noheli rero ngiye kwihuta. Hari umugabo witwa Balamu, ni umugabo yigeze kwishyurwa amafaranga, kwishyurwa ibihembo.
lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
Andre on Sunday. Muzaze hamwe na Joy Celebration. Muzaze tubashyigikire kandi tuzahabwa n'umukozi wawe, sibyo? Hallelujah.
Yes. Ndi kumwe n'inshuti yanjye umuvandimwe wanjye. The band is here. Turabaha ikaze cyane. Oh, na mama Yash. Yes. God bless you, my brother. Yes. Thank you so much. Alain Gangayire. Abakozi b'Imana bari benshi. Narimo muranyanganira iyi concert ndatanga ubuhamya kubera ko hashize imyaka 10 ni myinshi sibyo? Iyi namaganizaho gato abantu bagiye bangira icyizere batandukanye. Ndi kumwe na Mushono dukunze kumwita Bobo ari hano. Okay, ndabizi ko ndakunda ibintu byawe ariko niwe twatangiranye hano muri BK Arena bwa mbere dukora concert ya mbere. Imana imugisha cyane kunyizera ukizera Imana yirimo ugafatanya nawe. Nduha cyane Imana igukoresha ku buzima bwanjye. Prophet Imana imugisha cyane. N'abandi mwese muri hano abakozi b'Imana n'abasha kubona abicaye ahantu muri BK n'abasha kubona Imana imugisha cyane. Hallelujah. Yes. Shima kwimiruho isunika
nkunda cyane indirimbo ziti ngwino usange umutima ziti ngwino usange umutima cyane ndakuba nuko iyamagara imbabazi ziwe ntaragizo zirambo ziti ngwino usange